Mukunzi, umuzire wanjye, reka nkugambe uyu munsi ngwe kumanye. Washemerere gusimwa konka tubihika ebyandema natuma habe ngwabugambe. Leta umunisa akatwarwa tukiri abana, tuwatungaho waremeraho watubumba watushereka ubufuzi yabare muzayiro yonti yabona. Nakuraga umukaikuru wanjye agenda nina nagenda munywani magara ganjye tata. Nakuraga umukaikuru wanjye nagenda munywani ngara zitayita muntu irembo leta nzira nagenda nagenda ihangwe leta wanjye nakoraga kakweta narana nagenda ngwanzi z'abazire ugumaho munywani wanjye. Okezera umweko watukuze wagumira ubupfakazi ukiri muto tuwashwerwa ngo tuhungeho wayizira uko ukunda. Nyagwera nuguruka kemari Rwanda n'abarita nyantama kakomori yanja nakakigurwa mukushoke moro gwentara kanarka itungo niryanyu bashamboka koronya katabo karema yaje marine bambanza. Leta narana nagenda ngwanzi z'abazire ugumaho munywani wanjye. Nahurira beshongora aha mukaikuru waitu nanye kankusime ntakayebwa ninkusiima bwo kutororoka tukuza okakora byona okanywa n'abantu okaba omushaija omu bwengye bwawe. Nkanye omwe nkabegyeerayo ogu ni maawe kandi omunywani wangye omureifu yange niwe omuntu omwe orampaire 20,000,000 yazimpera kimwe tiyazimpora yazingabira. So ninkusiima munonga ninkumanka munywani wangye ejo nkaija aha kanye n'ebutego obwo twazanye amarungi namangu ninzagambira aha muzindaro nakuhereza ente noshanga tibikuza kubota naranga yente ebihogo by'akakondo nagigura 3,250,000 neyonse n'imiyayo nagikwa. Umukobwa yaba azaca mu irembo yaba azaje ejo bundi nibo bazi ko bazatravelinga tuvuye mu bukwe uzaze na muramu wanjye mbahereze inka. Bitretse nakusimira horanga iwe uri n'omukozi nokunda n'abantu munonga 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 uri n'omuyonjo munonga mbere. Bitretse nakusimira horanga munonga uri munywani wanjye uri munyanyazi ha baro ijo nkamureba mbwene nyenda ngwima esaha yone himurayindi iwe n'omushaija wawe nije niza kubihereza indi family yiteri yaho bano batatenkazi mbwene nakwenti Fob uyu munsi ndaguhereza inka nta nyinshi tuba dufite umwebwe mba muraya turi ku mizindara ariko rero inka yawe ni ngombwa ndayiguhereza wowe n'umugabo wawe Imana ibubakire kandi bagirire neza. Hope urambabarira abikamara baguhaye inka reka mereze bugondi inka. Ni ntabwo ndi buguhereza inka uyu munsi ndera guhereza umukecuru wacu wagize imirimo myiza uwo bashima yavuye ngo haye inka nina zaza yakira Imana iheze. Okezera umweko watukuze wagumira ubupfakazi ukiri muto tuwashwerwa ngo tuhungeho wayizira uko ukunda n'imbabazi wakora ibyo abashaija bakora n'izuba katura wawe. Okezera umweko watukuze wagumira ubupfakazi ukiri muto tuwashwerwa ngo tuhungeho wayizira uko ukunda n'imbabazi. Buriya ndagushimye uri inshuti yanjye nawe niwaruka uzaze nguhereze inka. Abakwe bacu baramu bacu wibare icyo ngusaba ni ugufatanya na Bitresi tuzagukunda nimwaruka muzaze mbahereze inka. Yobiyani wowe mpaye inka. Bitresi mfite icyo nakubwira njye nguhaye Imana yonyine kubakira urugo. Mami naguhaye ijigija Hope we n'umugabo wawe mbahaye inka Imana ibahereze umugisha. Rero nanjye Jovia. Ntwaye inka nanone, nta nubwo ari rimwe. Nashatse kubanza gukurayo amabanja y'abandi y'abana bawe, maze kandi banjye, abuzukuru banjye. Noneho n'ubu ngubu nanone ni wowe usigaye, ndaza kuyiguhereza kuba wakoze neza cyane. Nagusimbiraho ntanga nakwereza ibyo vi. Hopu, urugo rwanjye uraruzi, nzagutetesha nka nyogosenge, nzagutetesha nka nyoko wanyu, kandi urabizi. Imana iguhereze urushako rwiza. Ko tuguhaye inka jye n'umucyara mama. Nini nshima Imana kuva icyo gihe n'ubu kuba tukiri hamwe. Ngwino nguhereze inka, nshuti yanjye. Bantu izaha nina iza kusimira Ruhanga nkaiza wamperezente aboza bamperezente natamba bampente nkaiha inyana 16. Bwe naza kuhereza enkoni korereta hente wajyoreka butego ry'amoto nkanywa na Rwanda mukama wagumeneyo. Nakusima nini, yebare yebare kwa munywani wanje mbwenu, kandi kano muhinte zinkwa zireke kukerereza abandi zakaroro z'obuhembe buri kuroba mu maisho nk'amate. Maishento yabaraga ndiye rwashira yakoraga na banyina nimi yabaraga Nyakarundi na Jogi Kagenza n'abanyora bataringaya n'abakora Kasheja mutumbaho yaje. Ninshika mu rugo uzaze nguhereze inka. Ngomanya ranga katucereza nini twahonoka katwarisize tukayitunga ranga katuhera amaka tukombeka rero tuhingira nakwereza ente nini. Imana yibare rero kubwo kukurinda ikakurekeraho, wibare kugira umwanya nk'uyu, wibare kugira inka zawe zikagumaho. Byo nkwaye inka. Nyirakuhereza mukama wanjye ninente nino gwo kureba ntana mbwe nino munywani wanjye akente sebo ahabwokuba ndiwoshamire ku gihago ryo mubanda mukama kuyomugira. Nakusima nini ukora obugenyi, ndakusima omukaikuru waitu Jove okutushemererwa itwe banywani ba nini kutwija aha otureba gye nini nza kuhema. Hopu, turahana uyu munsi nkuhaye. Hopu, nkuhaye inka nta kindi. Umuntu waba uvuye muri byose azi ko tutazikeneye, inka ndaziguhaye. Umugabo witwa Gasana ni mukuru wanjye, atuye mu Kirebe, afite inka nyinshi, nanjye ndazifite. Niyo mpamvu ngiye guha Hope inka ikurikira iya Bugondo, hanyuma nkaza no gucyura iyo mama yampaye. Hopu ni mushuti wanjye cyane. Igihe cyo mumenyeye ntabwo ari kinini, ariko yambereye umwana mwiza. Hopu nanjye muhaye inka. Kasumuna nkabize mpere ntebe mboneza kwenda ntanga ko umugisha nini enuka amatama yagira ngo utyamucyagari cyakukazeho. Mbwe nini ninza kuhereza ente mukamange. Scovia, unyikirize mpereze omukayikure ente konka nyeze nini. Joviya, nkuhaye inka, Imana iguhe umugisha. Steven, nkuhaye inka. Bugondo nakwereza ente, Hopu nakwereza ente kabiri. Ngabo abashaija mwe nabahente nyo ente yanyu nkagirigisa. Nasima Ruhanga nini Ruhanga nayebara abantu bawe kuba kwabakayisha akuhereza ente uje mpora mpora nozimanya ziriya razo. Rero ndabashimye mwe bantu, ndabashimye Rutagarama, ndabashimye kabisa n'umugabo wawe bahaye sinenda no kuvuga tuvuga. Imana nigufata ngo ukazatunganya uzaze nzaguhereze inka yo kugushimira yuko unkunda. Simuhaye inka sihaye kabi. Imana iguhereze umugisha papa, wibare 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 wibare, nari nzi ko naguhaye. Ndayimuhaye rero, mbahaye inka n'inka zanyu narakoze ari. Yewe nsare ibindi byose nabo bo mwazanye nabo na famille yanyu n'abatashye ko twahamagaye bitavuye muri mwe ngo mugumane ya twe turabaha company mu rukundo. Nimuva mu bukwe tuze mushagare muramu wanjye n'umugore wawe mbahaye. Nzeri nagenda nagenda ihangwe wanyu nakoraga kakweta nagenda ngwanziza abazaire ogumaga omunywani wanjye nakoraga omukaikuru wanjye nagenda nina nagenda munywani magara ganjye tata nakoraga omukaikuru wanjye nagenda munywani ngaro zitaita muntu. Irembo leta inzira nagenda nagenda. Ihangwe leta wanyu nakoraga. Kakweta na nagenda. Ngwansiza abazaire ogumeho munywani wanjye.